zifite inzu zose uko ari enye zose zira ni iziyikoresha bucya yahagurutse gutya igiye gufata itaka itaka yarifashe gutya wenda igiye kuripakira mu ikamyo ubutaka naripakiye hari indi modoka ndi gukora nzajya ngontororesha WhatsApp WhatsApp ino isanzwe bakoresha ngibi n'imano karimano ngibi nibyo nihe ubundi nge nzo ndashushanya ndeba ikintu ngagishushanya abana nagikora kandi bikanakora iki ni igihangano nabashije kwikorera iyi ni made in Rwanda kandi iranakora nabonye nibi ngibi nkora natabona urushoro wo gushaka pompe compresseur itanga umwuka ita nihimbiramo gushaka ko nzayikoresha umwuka nkoresheje zifitensi ziri aha bavuga ko atari njye ubikora abanze bamwe banga kubyemera abandi bakabyemera kandi bikanabatangaza bakavuga ngo hariho n'umuntu twaba dukorana kandi ni njye njyenyine mwiriweho mbanje kubasuhuza abantu badukurikiye nk'uko mubibona murabona ko ari ibishushanyo mbere na mbere ndababwira amazina yanjye naho mvuka n'imibereho yanjye amazina yanjye banyita Ndayisaba Olivier nkaba ndi umuntu ufite impano yo gushushanya nkanahanga nkanarimo mbo ubuzima bwanjye mu rugo natwishoboye mbasha kuba natekereza ibintu byinshi nkabura ubushobozi bwo kubikoramo kubera ko nta bushobozi mu rugo dufite nanjye ntabwo mfite mbo muri ubwo bushobozi rero iyo nongeye gukora ikintu nkabura ubushobozi nsa nk'ucitse intege zikabura ubwo rero nkaba nakora nk'akantu gatoya ko mu rugero rwanjye n'uko ubushobozi bwanjye bungana mbo imibereho yanjye ntabwo mu rugo twishoboye turi abantu baciriritse kandi no kwiga ku ishuri biba bingoye no kwiga ku ishuri no kubona amafaranga y'ishuri aba ari ikibazo mbo rero nkaba nkunda ibintu byo gushushanya no kurema no guhanga mbo iyi ngiyi mureba hano ni imashini y'ubwoko bwa katiripurari ikoreshwa n'umwuka nk'uko mubireba hano ibi ngibi mbikorera mu rugo i Nyabihu mu rugo bwite ni Nyabihu niho mbikorera ikindi uko byatangiye nahereye ku kamodoka naheraga ku tumodoka dutoya nkagenda utwarisha telefone isanzwe kuko twabaga ari dutoya naduhuzaga na telefone nkajya no kontororesha telefone izo ngizo nazo mu rugo ndacyazifite nza gukurikirizaho imashini y'ubwoko bwa katiripurari iya mbere iri mu rugo iyi ngiyi ni iya kabiri imaze gukora ubwo mu rugo mfite ibihangano bigera muri bine hari indi modoka ndi gukora nzajya ngontororesha WhatsApp ino isanzwe bakoresha mbo nkurikizeho indi mashini nini iruta iyi ngiyi mureba ahangaha nkurikizeho na droni nayo ndahamye ko nzahita nyikora kandi bizakunda ubwo rero icyo nasaba ni ubufasha badukurikiranye icyo nabasaba ni ubufasha yaba ubwo kwiga yaba ubwo mwibi ngibi nkora byose ni byiza yes ku barimo gukurikirana Big Town TV uyu muhungu mubona hano imbere ya camera za Big Town TV
no muhungu ufite impano idasanzwe twahuye mu mihanda ari gutwara cyangwa afite ibikoresho bye mubona yateruye hano mu ntoki ibi bikoresho bikora ni ibikoresho bidasanzwe mu byukuri sinzi nimba urimo kubibona ingi ni katapila ni katapila ngira ngo murimo kuyibona ni katapila yikoreye n'amaboko ye n'ubushobozi bwe akoresheje ibikoresho bitandukanye so tuza kubimenya mu kanya gatoya so uyu muhungu inyuma yo kumusanga mu nzira nahise mubwira ngo reka turebe cyo gukora nashatse kumenya ikatapira ye nsanga ko nsanga afite ubuhanga budasanzwe ikatapira yayikoze akoresheje amakarito n'utuntu n'utundi ni katapira ishobora gukora igaterura imicyangwa ikanaga hirya ikoreshejwe akoresheje imyuka gusa urabona izi ngizi ni sounge yes ama vitens yose akoresha mu gukora gahunda ze yose yabari hano ngirango murimo kubibona akoresha imyuka gusa na kindi na bateri naci ni ibintu bikorwa n'imyuka maze ikatapira ye igakora ibintu bidasanzwe urabona ni katapira ifite umukono hariya iterura imicyanga iterura amabuye iterura ibiki byose iyo ndi kukubwira gutya ntabwo ashaka kubyumva no mwana w'umuhungu akaba uko twaganiriye adusobanuriye bikeya atubwira ngo ni umwana wavukiye mu buzima bwo hasi mu muryango ukiriritse ariko akagerageza kwishakisha kugira ngo abashe kwiteza imbere nubwo ngubwo nuko nguko yese atangira ubushakashatsi bwo gukora ibintu bitandukanye mu gukora ibintu amaze gukora ibintu byinshi bitandukanye ariko ikatapira ye nimwe mu bikoresho bishasha amaze gukora so ikatapira ye tuzaza kuyiganiraho tuzaza kureba ibyo ikora n'ibindi byinshi komeza ukurikirane Big Town TV wowe uri kumwe natwe maze mu kanya gato ndaza kukumenyesha uraza kumenya byinshi utazi maze uze gutanga na commenti zawe umuhungu akaba yitwa Ndayisaba Olivier nguyu hano kuri camera za Big Town TV araza kutubwira byinshi tutazi. Stay with us ingi ni Big Town TV and don't forget to subscribe. Ndayisaba Olivier nguyu hano n'umusore ufite ubuhanga budasanzwe Ndayisaba Olivier amakuru yawe makuru yange ni meza yes Ndayisaba Olivier watubwira aho wavukiye mu rugo ni hehe aho navukiye mu rugo bwite ni Nyabihu umurenge wa Rugera kagari ka Nyagahondo umudugudu ni Munyinyi Ndayisaba Olivier waba ufite imyaka ingahe? Imyaka 17. Imyaka 17. Yes, wiga mwaka kangahe? Mbo ndi mu wa mbere secondaire. Wiga hehe? Niga ku kigo cya GS Nganzo. Okay. Yes, reka tubanze tumenye kwanza aho wakuye inganzo yawe cyangwa ibihangano byawe.
mbo ibingibi ni imana karimana ngibi nibyo nihe ubundi nge nibyo ndashushanya ndeba ikintu ngagishushanya ubona nagikora kandi bikanakora Yes. Watubwira gatoya ku mateka yawe kuntu watangiye gukora utuntu n'utundi kuko watubwiye mbere watubwiye ko hari utuntu n'utundi watangiye gukora mbere yo gukora ikatapira. Watangiriye kuki byavuye hehe? Ambo ibingi bahantu byavuye. Njubundi nakundaga gukora ibintu by'ibihangano nk'iki nkuru tumoduka nkajya nkora Ajya nkuru nkajya mbese nkuru utuntu dusekeje dutangaje. Rimwe nza gufabrika iyi mashini muri kuri hano y'ubwoko bwa katiripurari. Iki ni igihangano nabashije kuyikorera iyi ni made in Rwanda. Kandi iranakora. Hano nabikuwe ukuntu byatangiye ni imashini zaje gucukura umucanga. Zari ziri gupakira igitaka umucanga zipakira amakamyo. Ndayitegereza. Mitamimba ko ndayikora. Utangira gukora katapila. Yes, igitekerezo cyaje bwa mbere gukora katapila, wakoze katapila ikora cyangwa iforme ya katapila gusa. Mbo nabanje kuyisushanya katapila uko ibimeze. Narayisushanyize neza ndayisushanya mitamimba n'ikizayikoresha. Icyo nahimbye cyo none nagisushanyije ahubwo nahisemo imba izi vitensi ko zizaba zimeze maze kuyishushanya ndatangira ndayiteranya nishakira n'ikizajya kituma ikora byose ndabiteranya birakora ahantu henshi ikatapira yawe igizwe n'ibice bingahe nabyo bikora gute mba igizwe n'ibice bitanu cyambere ni cyambere na noma buto ayitwara ayihagurutse ikagenda icya kabiri ni ukuyihagurutsa njye gushaka icyerekezo irafatamo itaka icya gatatu ni sisitemu ikoresha umwuka ambo iyi ngiyi mureba hano ikoreshwa n'umwuka icya kane ni sitarasiyo Fite sitarasiyo nayo ni y'umwuka cya gatanu cyo cyanyuma no gufata iki gice cyaha ukajya ukijyana ahantu ugiye gufata nk'itaka cyangwa ugiye gupakira nk'ikamyo nk'ibisanzwe uhitukora katapila yes noneho akantu gatangaje cyane ni ukuntu ikoresha imyuka iki gitekerezo cyangwa ubwo buhanga bwo gukoresha imyuka bwavuye hehe wabikoze gute kugira ngo ubigereho uhituvuga ngo katapila yanjye yabaye katapila mbo ubundi ndashatse nabonye nk'ibingibi nkora natabona urushoro wo gushaka pompe compresseur itanga umwuka nabonye na rushoro n'abushobozi nabona ubwo kugura ibyo bikoresho byose kuko ibyo byasaba idororike kandi idororike barayigura mpita nihimbiramo gushaka ko nzayikoresha umwuka nkoresheje izi vitensi ziri aha ambo izi vitensi mureba hano nizo zibasha kuyiha ingufu y'umwuka kabona gukora Byo wabitekereje gute kuko benshi iyo barimo gukora utuntu n'utundi cyane cyane nk'ibimodoka n'ibiki byose wasanga bazanye technology yo gukoresha imirasire y'izuba abandi bakaza yo gukoresha bateri abandi bakazana yo gukoresha essence n'ibindi ariko wewe kugira ngo ukoreshe imyuka katapila yawe ikore ubwo bumenyi cyangwa icyo gitekerezo cyavuye hehe mbo ibingibi ahantu igitekerezo ho cyavuye nafashe izi ni pisito ziri aha hejuru izi ni serenge izi ngizi nkajya nzipimiramo amazi ubwo amazi yari gusimbura idororike nazipimiramo amazi nkabona amazi aramuvinga iyo amuvinga mucya iyi kompureseri yo ibasha kugira ingufu ubwo rero izamura amazi iki gice cya hano ihita igiha ingufu ikaba yafata nk'itaka ubwo rero maze kubihimba mita mbikora
bihita bikunda. Okay. Reka turebe body yayo wayikoze gute ni iki wakoresheje kugira ngo ukore iyo body? Mbu kingiki ahinci gikoreshejwe na matriplegis. Matriplegis ni yagikoze ariho n'ahantu harimo utwuma nk'amadinamo amadinamo na amadinamo yo kugira ngo ibashe kuba yabona ingufu zo kugenda. Ibikoresho wabikuye hehe cyane cyane nk'izo syringe zituma umwuka uzamuka cyangwa umwuka usunika igakora ibyo ushaka kwikoresha ibyo bikoresho wabikuye hehe? Mbu izi syringe zimwe nizo ziba ku izi nizo no kuri muri farumasi cyangwa ku bitaro niho ngenda nzikura. Urazisaba, urazigura, urazitoragura, biba bimeze gute? Ndazisaba. Uzisaba nde? Ndazisaba abafarumasi, abantu bakora ku bitaro. Cyangwa ufata izakoreshejwe, zajugunywe ugatoragura? Oya, kwaba ari ukwiyangiza kandi biba byataye agaciro, biba harimo n'indwara njye nzisaba zikiri nzima. Baraziguhereza? Iyo baziguhaye nawe uragenda ariya ugakora ibyawe. Ubundi nkamwereka ibyo ngiye kuzikoresha ubutaha akazama izindi. Ikindi nari ndimo kureba katapila yawe ifite ibintu byinshi byanditsweho nka hano turimo kubona handitswe Vision Rwanda Warning Caterpillar. Vision Rwanda Warning Caterpillar washatse kuvuga iki? Mbo nyine Vision Rwanda kintu cyerekezo cy'u Rwanda. Iwoningi hano ni ukuvuga ibi ngibi bishatse kuvuga ko ni ukubyitondera. Ni ukubyitondera? Iki ni icyitonderwa. Iki ni umutako w'igihugu. Okay. Hano munsi naho hari utuntu twasibanganye ariko ndabona natwo wari wanditse gute ngo ni nanditse kati ikati isobanuye kateripurari. Angaho nta kibazo munsi aha ku mapine. Yes. Aha nuko byasibamye ni nanditse Visit Public of Rwanda. Visit Public Rwanda. Visit Public Rwanda. Bisobanura iki? Gusura Repubulika y'u Rwanda. Sasa visit kaza gute? Visiti no gusura. Ehe. Gishizeho public nyine no gusura Repubulika y'u Rwanda. Okay. Bese badusure barebe ibyiza by'u Rwanda. Okay. Nice. Kuri cyo ehe aho ngaho aho neza neza aho. Yes. Aho ngaho hitwe handitswe gift of God. Visit Rwanda. Vision is Rwanda. Bisobanura iki ibyo ngibyo? A gift of God bivuze impano y'Imana. Ehe. Amba visit Rwanda, gusura u Rwanda nanone. Ehe. Amba vision Rwanda, cyerekezo cy'u Rwanda. Cyerekezo cy'u Rwanda. Bisobanura iki none cyerekezo cy'u Rwanda ni n'ikigihangano cyawe bisobanura iki ni bishatse? Cyerekezo bivuze ko turi mu cyerekezo cyiza. Ehe. Ehe. Okay. Hari imbere naho uhindukiza gutyo nabonye ari tundi tuntu wanditseho. Angaho nitse mbanira. Mbanira? Eee. Bisobanura iki? Mbanira bisobanuye kuvuga ko nyine nimba nkora ibi bintu wenda hagira nk'umuntu mbese ni nko kuvuga ngo mfasha. Unere inkunga. Okay. Inkunga ukeneye cyangwa izo wasaba ni izihe mu bihangano byawe cyangwa izo ukeneye tu ni izihe? Mbo icyo izo nsaba cyane ntabwo navuga ati ngo amafaranga. Amafaranga nayo ni meza ariko amafaranga hari igihe aba mabi ubundi akaba meza. Reka henshi ni uko aba meza. Ubundi icyo nasaba ni inkunga yo kuziga nkazabyiga nkabikamirika nkazabyiga mu maneverisite nkaziga n'ibirenze ibi ngibi ko nazajya nkora ibintu bikomeye. Okay. Nko muri famiye yawe babyeyi inshuti abavandimwe cyangwa abantu bakuzi muri karitsiye yawe niki bakunze kuvuga ku bijyanye na n'ibihangano byawe? Ibingibi abantu nyine ibingibi byo bivugaho baravuga ko bavuga ko atari njye ubikora abanze bamwe banga kubyemera abandi bakabyemera kandi bikanabatangaza bakavuga ngo hariho n'umuntu twaba dukorana kandi ni njye njyenyine ambo
abantu benshi birabatangaza. Okay. Nice cyane. Ababyeyi bo ababyeyi uko ari ubushobozi buke na bo biraba na bo birabashimisha cyane. Kuko ubona mfite nyine ubona mfite ko babona ko mfite Imana. Okay. Inzozi zawe ni zihe? Inzozi zanjye ni ukuziga nkatsinda nkajya niga fizike cyane ubundi nkajya nkurikirana kuri fizike nkajya nkuramo andi masomo. So inzozi zawe ni ukuba umuntu umeze gute? Inzozi zanjye ni ukuba umwenjeniyeri. Kubera iki? Mba kubera ko ibingibi byo gukanika ari byo nkunda. Cyangwa zaba payiroti wayo shoferi wayo. Okay. So uri Kigali ubu ngubu ubayeho gute, ubuzima bumeze gute hano Kigali? Mbo Kigali kubera ko hari akamodoka nshaka gukora nzajya nkontororesha WhatsApp. Hari udukoresho ndimo gushaka undi nkajya gutangira ibihangano byanjye bikazamuka bikagera kuri. So waje gushaka ibikoresho? Insinga, amatara, amadinamo. Iwanyu se ntabwo wabibona? Ntabwo bikunda kubayo. N'iyingiyi nakoze iyo nza kubigira iba ari nini kurusha hano. Biteye ubwoba. Okay. Niyo mpamvu nshaka kubishaka ubundi nkahita njya kubivugurura bikaba ibintu bikomeye cyane. Okay, so numara kubona ibyo bikoresho urahita usubira mu rugo? Naka kanya nshobora guhita nisubirirayo kuko nshaka gukomeza kuzamura impano yanjye ibintu byanjye bikazamuka bikaba ibintu bifatitse bigaragara cyane. Okay, umaze kugera kuki kuva watangiye gukora utuntu n'utundi mu bukorikori ufite? Mbu ngenda niyunguraho ibitekerezo. Hari ikindi kimodoka nabonye giterura amapoto nacyo nshaka kuzagikora. Icyo kizaba ari kinini, izaba ari nini, iterura nk'ibiro bitanu, ikaba yazamura nk'ibiro bitanu. Niyo nshaka kuyikora. Nshaka guhita nsubirayo ibintu byanjye byose, poroje mfite zose ndi gutegura nkatangira kuzikora. Okay. Nice cyane. Ibi byose tubitegereze ryari? Mbona kuva muri uku kwezi biraba biri kugera kure. Nice, urakoze cyane. Ufite nimero za telefoni ku muntu uzakenera kukongerera ideas, kugufasha cyangwa kugira icyo muganira ku bijyanye n'ubuhanga ufite cyangwa n'ibingibi urimo gukora? Nimero irahari. Nimero ni 0794 72 8 98. Zisubiremo? 0794 72 8 98. Amazina ni? Ndayisaba Olivier. Okay, iyo t-shirt yawe yanditswe gute ngaho? There is no crime. Bisobanura iki? Nta byaha. Asante sana, urakoze cyane. Reka dufata akanya ko kureba iyi katapila ya Ndayisaba Olivier, ukuntu ikora, ukuntu ayikoresha, aragenda aradusobanurira n'ukuntu ajya kuyikoresha, maze tuza kugaruka n'ibindi. Ni hano kuri Big Town TV. Be with us and don't forget to subscribe, share, like and comment. Izindi gahunda zigende neza. Mbo ubugurya feriya mbona yikuyemo, feriya mu buyavuyemo, ubu icyerekezo byahise binyereka ko imashini yakora nta kibazo. Ubu hano mbanyakisha bugurya iba yatse. Mbo izi fitensi zose uko ari enye zose zira ni iziyikoresha. Impamvu idahinda ni uko ikoresha umwuka wonyine. Ubu gutya yahagurutse.
ugutya igiye gufata itaka. Gutya iranazenguruka ikamena itaka ikagaruka igafata itaka. Ubu gutya igiye gufata itaka. Itaka yarifashe. Gutya wenda igiye kuripakira mu ikamyo. Gahita icana n'icyerekezo. Gutya ngiye gupakira itaka. Itaka iri kuripakira. Itaka naripakiye. Kanarimaramo. Gutya ibigiye guparika. Gutya ubu iba yateye itara ryo guhaguruka. Ubu yahagurutse. Gutya nuko iranazenguruka ijya gushaka itaka. Igasubirayo ijya gufata itaka. Gutya irafata itaka. Itaka yarifashe. Gutya igiye kumena itaka. Yapakiye. Gutya iba irimo arama. Ubu gutya iba igiye guparika. Ubu irimo iraparika. Ubu yaparitse. Hano nkayifunga. Ubu gutya iyi ni feriyamu. Ubu gutya iyo nyuhakije mpita nshyiraho n'icyerekezo. Ubu gutya feriyamu yavuyemo. Evidensi ya mbere ni iyo kuyihagurutsa. Ubu yahagurutse. Bigiye gufata itaka. Ni evidensi ya mbere. Ya kabiri iba hano. Kuriya iba ifata itaka. Ubu itaka yarifashe.
utanongera umuriro. Bigiye gupakira itaka. Itaka irarimena. Ongera umwuka. Gutya igiye guparika. Oya paritse itangira mu feri ya babano bakurikiye no video ndabashimiye cyo nabasaba nkuma nukumfasha nk'ibinkora yaba mw'ibinkora cyangwa mu kwiga aho nakibaza ndabashimiye kumwakurikiranye no video kandi ko yabashimishije nzajya mbagezaho izindi nyinshi zibihangano byanjye zitandukanye icyo nabasaba nuko mwamfasha n'ibi bihangano byanjye cyangwa no mwishuri naho nta kibazo ndabashimiye murakoze.